Shalom shalom ndagarutse nanone ndagarutse gukomeza igice cya kabiri cy'inshuti nzima. Tugiye gusoma rero icyanditswe kiri muri Rusi igice cya mbere guhera ku murongo wa 6. Dukomeze twihute dusome twihuta kugira ngo iyi nkuru tuyumve. Imana ibahe umugisha. Handitse ngo bukeye ahagurukana n'abakazana be ngo kugira ngo ave mu gihugu cya Mowabu asubire iwabo, kuko yari yumviye mu gihugu cya Mowabu yuko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. 7 ava aho yari ari hamwe n'abakazana be bombi aboneza inzira isubira mu gihugu cya Yuda. 8 Nawomi abwira abakazana be ati, nimugende musubire mu mazu ya ba nyoko, Uwiteka abagirire neza nk'uko yabigiriye ba nyakwigendera nanjye. 9 Uwiteka abahe mwembi kubona uburuhukiro mu mazu y'abagabo banyu. Arabasoma batera hejuru bararira. 10 arabasubiza ati, oya, ahubwo baramusubiza bati, oya, ahubwo tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu. 11 ngo Nawomi arababwira ati, bakobwa banjye, nimusubireyo. Niki kibashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana mfite mu nda ngo bazaba abagabo banyu? 11 tutaragera kuri 12, mu by'ukuri urabyumva yuko nta bindi byiringiro byari bihari. Ni ukuri nta bindi byiringiro aba bakazana bari bafite kuri Nawomi. Nta bindi byiringiro byari bihari. Iyo niyo nshuti nzima itagutegerezamo ikindi kintu. Atari ikindi kintu kindi, umuntu wibwiriza. Aba bakazana rwose bari bavuze bati, oya, turajyana, bakomeza ariko Nawomi arababwira ati, mumenye yuko umuntu muri gushaka gukurikira nta yindi nda ihari. 12 bakobwa banjye, nimwigendere musubireyo, kuko ndenze urucuriro. Navuga nti ndabyiringiye, ndetse naho nabona umugabo iri joro nkazabyara abahungu. 13 ibyo bituma mubarindira kugeza aho bazakurira. Ibyo byatuma mudashaka abagabo. Bye kuba bityo bakobwa banjye, kuko ndabababarira cyane. Erega Uwiteka yabaguriye ukuboko kundwanya. Mbese kuri Nawomi nta byiringiro na bike yari agifite, kugeza aho yanatekerezaga ko Uwiteka yamurwanyije. 14 barongera batera hejuru bararira. Rupa asoma nyirabukwe, Rusi we amubaho akaramata. 15 Nawomi aravuga ati, dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku Mana ye, nawe subirayo ukurikire mukamugabo wanyu. 16 aribo tugiye gusa n'abahagararira. Rusi aramusubiza ati, winyingingira kugusiga,
no gusubirayo ngo ne kukugirira ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe ari bwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe, nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Yesu ashimwe cyane. Twumvishije Nawomi, twumvishije abakazana be bombi, mu by'ukuri bombi ntawe uri mu ikosa, bose ntawe uri mu ikosa. Ari Nawomi yababwije ukuri, arababwira ati bakazana banjye sinenda sinteze kubyara. Ari Rusi yari afite uburenganzira bwo gusubirayo, cyane ko yari akiri muto, atari yarabyaye, yagombaga gusubirayo, agasubira mu bwoko bw'iwabo, akashaka n'abandi bagabo bari bahari. Rupa, niba ari Rupa, nawe we yaranabyumvishije, aravuga ati ariko ibyo mabukwe avuga bifite ishingiro. Ariko Rusi, Imana iduhe ba Rusi, b'abagabo b'abagore. Niba uri umugabo iguhe Rusi w'umugabo. Sinzi niba babaho, simbizi. Niba uri umugore iguhe Rusi w'umugore, iguhe umuntu ushobora kuvuga ati Imana yawe nizaba Imana yanjye. Ushobora kuvuga ngo umubabaro wawe niwe uzaba umubabaro wanjye, ntabwo nzatandukana nawe. Ibi ntabwo ari iby'umugabo n'umugore bashakanye, yego, ibi ni iby'inshuti. Ibi ntabwo ari iby'umugabo n'umugore bashakanye, ibi ni iby'inshuti, ni iby'umuntu wagukunze, ni iby'inshuti yawe. Apana urukundo rw'umugabo n'umugore rwo ntabwo turimo turuvugaho ubu nonaha. Turimo kuvuga ku nshuti zihagararana natwe mu bibazo, zigendana natwe mu muruho. Apana ba bantu. Muri rusange abantu bose tubana nabo tubita inshuti, ariko burya bose ntabwo ari inshuti zacu. Imana iduha umuntu uvuga ati Imana yawe nizaba Imana yanjye, ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Uwo ni we nshuti. Rusi yabereye nyirabukwe inshuti, atitaye ku nyungu y'ikintu icyo ari cyo cyose. Hari abantu tubana nabo kubera inyungu. Ndagusabira Imana ngo iguhe umuntu w'umumaro. Ndagusabira Imana ngo iguhuze n'umuntu nyawe, iguhuze n'inshuti nyayo. Mu izina rya Yesu, Imana iguhe inshuti nyanshuti, igukureho abantu batari inshuti. Igukureho abantu batari ab'umumaro ku buzima bwawe. Iguhuze n'abantu b'umumaro, iguhuze n'abantu b'umumaro babasha kubabarana nawe, babasha kujyana nawe, babasha guhagararana nawe, babasha kuvuga bati nuko byagenda kose. Hari umuntu ushobora kuvuga ati uko byagenda kose ndi mu ruhande rwawe. Imana iguha abo bantu. Ndasenze nanone 2026, Imana iguhe inshuti nzima,